Reka nizere ko mugomeje kugubwa neza mudukurikiye mu kiganiro kuri kubyerekeye Imana ku Rurembo Rwera TV. Mbashimiye kuba mukurikira ikiganiro. Hanyuma tugeze ku gice cya 22 cy'ikiganiro ukuri kubyerekeye Imana. Bimeze bite? Twumva n'indirimbo ni hehe abizera bazajya kuba. Komeza nyine n'ikiganiro ntabwo dutinda turagomeza twumva n'iyi ndirimbo ariko turi no mu kiganiro. Ndizera ko aho uri umeze neza. Ikiganiro kuri kubyerekeye Imana ni ikiganiro mudukurikiraho kuri social media zitandukanye, kuri channel mudukurikiye kuri YouTube ni Ururembo Rwera TV, hanyuma kandi mudukurikira kuri Facebook kwijyaho no kwandikamo Ururembo Rwera, kuri Instagram no kuri Google naho no kwandikamo Ururembo Rwera TV 5. Imana ibamira umugisha aho muri mugubwe neza. Ikiganiro ukuri kubyerekeye Imana ni ikiganiro mbashimira kuba mwarakurikiye kandi kikaba kirimo kigera ku musozo wacyo. Reka rero twinjire mu kiganiro nyirizina. Igice cya 32 cy'icyigisho ukuri kubyerekeye Imana gifite isanganyamatsiko cyangwa umutwe ugira uti ese waruzi ko hazabaho indi sishya n'ijuru rishya? Ese waruzi ko hazabaho indi sishya n'ijuru rishya? Suga mbere wumvise inkuru zivuga ku ijuru rishya n'isishya, nanjye reka nguhe igisubizo cyabyo kuko nubwo wakoraga wumva izo nkuru ariko nta kuri kuri zo wari ufite. None rero ukuri nuku Imana izahindura isi n'ijuru bibe bishya. Kuki Imana izahindura isi n'ijuru? Ese nawe ujya wibaza icyo kibazo, ukibaza uti ese niki kizatuma Imana irema ijuru rishya n'isi nshya? Ukibaza uti ese Imana ibirema yari ifite gahunda yo kuzabirimbura? Ese ubundi Imana nijya kurema isi nshya n'ijuru rishya abantu bazaba barihe n'abamarayika ko ibya mbere bizaba byarimbutse? Kubw'ibyo bibazo abantu benshi bahita biyumvisha ko ibyo bitazabaho, ariko Imana iravuga iti dore ndarema ijuru rishya n'isi nshya, kuko ibya kera bitazibukwa kandi ntibizatekerezwa ukundi. Yesaya 65:17. Hanyuma kandi Yohana ari guhishurirwa ibyahishuwe yaravuze ati mbona ijuru rishya n'isi nshya, kuko ibya mbere byari bitakiriho kandi inyanja yari itakiriho. Ibyahishuwe 21:1. Hanyuma rero ndizera ko umaze kwemera ko Imana izavanaho isi n'ijuru ikarema ibindi bishya. Hanyuma rero impamvu Imana izavanaho isi ikarema iyindi nshya nuko uko isi yaremwe atari ko iri. Nakubwiye ko yahindutse bitewe n'umwuzure ndetse n'ibindi bikorwa bibi byayikoreweho byayihinduye mbi cyane. Kubw'ibyo rero Imana ifite impamvu zumvikana zo kurema indi nshya. Kuko irashaka ko isi imera nk'uko yari imeze kera ikimara kuremwa. Hanyuma rero ijuru naryo impamvu Imana naryo izarihindura nuko Satani ahirukanwa yasize yangije byinshi kandi n'umubare w'ingabo z'Imana waragabanutse. Hanyuma kandi mu ijuru ryahumanijwe n'ibibi abantu bakorera mu isi y'umwuka, ndetse rihumanywa na bamwe mu bamarayika bigometse bahora bazerenguruka mu isi y'umwuka maze bagahumanya aho hera, ndetse na bimwe mu bisasu byagiye bituritswa mu isi byateje umwuka mubi kuri ubwo buturo bwera. Hanyuma ikindi gikomeye kizatuma Imana irimbura isi n'ijuru ikarema ibindi bishya nuko abantu hafi ya bose batajya bemera ko Imana ariyo yaremye ibyo byose. Irashaka kuzabikora abantu babireba kugira ngo bamenye ko Uwiteka ashobora byose.
gute Imana izarema isi nshya n'ijuru rishya? Ushobora kuba wibwira ko bidashoboka kuko wibaza uti ese Imana nijya kurema isi nshya n'ijuru rishya abantu b'amareka bazaba barihe ko ibya mbere bizaba byarimbutse? Aho reka nguhe igisubizo utigeze kumenya. Ntabwo Imana izarimbura ijuru n'isi, ahubwo izabivugurura. Mbega ni nk'uko umuntu yakubaka inzu akayisukura akayiteramo amarangi maze akayibamo, abana bakayanduza bakayandikaho. Nuko niyo abonye ko inzu ye yanduye arayivugurura akayisiga amarangi, nuko uyigezemo abona ko iyo nzu ari nshya. Uko niko Imana izabigenza. Ntabwo izarimbura isi n'ijuru, ahubwo izakuraho ibintu bibi byose, irimbure Satani n'abadayimoni n'abantu bose banze kwemera isezerano ry'Imana ngo bihane. Imana izakuraho ibihumanya byose maze iringanize imisozi n'ijuru rivugururwe. Nuko bizagenda. Ntabwo Imana izarimbura ibya mbere ngo ireme ibya kabiri. Hoya, izavugurura ibisanzwe biriho. Kuki Imana izarema ijuru rishya n'isi nshya ntireme abantu bashya? Kuki Imana izarema ijuru rishya n'isi nshya ntireme abantu bashya? Ndabizi ko icyo kibazo wari uri kukibaza, kuko uribwira uti niba Imana izarema isi nshya n'ijuru rishya, izarema n'umuntu mushya maze bariho ibarimbure. Aho wibuke ko nakubwiye ko Imana itazarimbura isi n'ijuru, ahubwo izabivugurura. Kubw'ibyo rero n'umuntu azavugururwa, ntabwo azarimburwa ngo habeho undi mushya. None se umuntu azavugururwa ryari? Bibiliya igira iti umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 5 umurongo wa 12. Aho wakabaye umaze kwiha igisubizo cy'ikibazo wari ufite. Imana yabanje kuvugurura umuntu no kumuhindura. Ubu umuntu wese wizeye Yesu akabatizwa ni icyaremwe gishya. Gusa impamvu abantu bizeye bakabatizwa bagomeza kuba mu isi kandi bagasa n'abandi ndetse bakanagira ibibazo nk'iby'abandi bose, ndetse rimwe na rimwe bakanakora ibyaha bashutswe nuko batarahishurwa kandi baracyari mu isi itarahindurwa nubwo bo bahindutse. Ngayo nguko rero ubu abantu bizeye Yesu bakabatizwa bo bamaze kuba ibyaremwe bishya, ndetse n'abapfuye kera mbere y'umubatizo nabo bapfuye bizera Imana ari abakiranutsi. Ni ibyaremwe by'umwuka, kuko icyaremwe gishya nubwo kiba ari kiri mu isi y'umubiri y'ibibi, ariko kiba no mu isi y'umwuka. Hanyuma rero mbabwire ngo mugire amahoro y'Imana. Nige mwari kumwe nanjye havuga Imana Moise mu kiganiro kuri kubyerekeye Imana, ikiganiro bashimira kuba mwakurikiye uyu munsi. Hanyuma inyuma dusigaranye ibice bibiri bikomeye ku kiciro cya 33 n'icya 34. Nimucikwe, ejo tuzakomeza na 33. Mugire amahoro y'Imana aho muri mugubwe neza. Ndabakunda cyane. Shalom.